ahubwo uburakari buri kuva ye hagati yawe na Bruce Melody sinshobora kuvuga kunyiga guhuma tuntu ntago afata Bruce Melody ngo na The Ben ngo bitinye Superman ajya nakubwiye ngo Superman none oya niyo napfari gasi zizaguma ngo ningize ukambaza abantu bati ukajyumba zo masaba uhanda handirana bwihore buhandirane kamwe kica kandi nibyo zimenye abantu ntago bari buze gukunda kwishongora ugaragaje muri bino bintu Melody arabwira The Ben ati nta muntu w'umugabo wo gufashe imikino akayihuza n'akazi ati kora imiziki uve mu mikino abantu babifashe nko kubahoka The Ben nanone bati Bruce Melody yubahutse The Ben nanone umusubize nakubwiye ngo bariya n'abana bato abana bato rero bakina urabihora bagakina bamara gukura bakava mu mikino ese gahiri shako uzatuma nk'utinyuka pe isere warazishatura umwana muto nuwo waramufashije ariko kasi episode niko nitwerekana izere ko umeze neza cyane ku kigano bya Max TV nizere ko uri amahoro nizere ko umeze neza cyane nuko rinda kwihanganisha kandi ndagukomeje nimba ari uburyo wumva mu buzima bitameze neza kandi wakoze ibyo wagomba gukora byose ariko kumva ntabwo wishimye nta mahoro y'umutima nta munezero nta bukungu nta butunzi byose kumva byanze ndakwihanganisha kandi ndagukomeje abantu bari hano mu Rwanda n'abahanzi imbiye z'u Rwanda mwese mbaha ikaze mu nkuru n'ibigano tubagezaho umunsi ku munsi bimwe ko nshimiye abantu bose bakoze subscribe kuri Max TV kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi ngiye kuganira na Gakumba Patrick numwe mu bagabo mukunda cyane mwamumenye nka Superman ajya mukunda inama ze mukunda ibitekerezo bye mukunda ubuhanga bwe mukunda ukuri kwe mukunda ibintu byinshi cyane mba ndi very excited iyo nagize amahirwe yo guhura nawe uyu munsi yaramaze igihe abantu baramubuze nagiye mbona na comments zitandukanye Superman ajya agiye Superman ajya agiye uyu munsi twagize amahirwe yo kongera kumubona tujye kuganira ku bintu bibiri ndabizi neza yuko ni ibintu bishya ni ibintu mugiye gukunda mu buryo budasanzwe turi hafi n'ikibuga cy'indege muze kutwihanganira ni muza kumva harimo urusaku rwinshi cyane rw'indege za Rwanda yandi kuzibona ziri kugwa ariko turaza kuganira kandi biziko biribuze kugenda neza super wasuje abantu ntago bavuga ngo batwihanganiye kuko nabyo rega biba bikenewe rega naho tuba turi n'abantu bakwiriye no kwamenya rero iyo uje muri area zanjye ugomba no kumenya ku super manager abikanombe kandi kanombe gari ko ikibuga cy'indege ariho kibugo rero barabyumva kandi barabimenye sa nk'uhindikiro gatoya barabyumva kandi barabimenyereye ko super manager igihe cyose arimo gutanga interview ntwamara kabiri utumvishije usalama kwanza juu unapita kuangalia kwamba hivi super kweli uko safi. Umenielewa? Yeah. Eh, nka gurishye. Ahandi comfortable gusa. Aurande basha. Ndasuhuza abadukurikiye bose rero mbere yuko twinjira mu kiganiro nkuko wari ubivuze amaze iminsi myinshi ntaboneka. Ndasuhuza abari mu Rwanda, ndasuhuza abari hanze y'u Rwanda, ndasuhuza abanyarwanda bose. N'abaturanyi bacu b'Abarundi kuko Abarundi burya bavuga ikinyarwanda nabo mbese ikirundi n'ikinyarwanda nta musemuzi ujyamo hagati n'abavandimwe bacu rero n'abandi bose inshuti z'u Rwanda bumva ikinyarwanda n'abatumva ikinyarwanda hari abashakanye n'abanyamahanga ariko ari abanyarwanda cyangwa abanyarwandakazi ubu rero nabo babasobanurire ko umustari w'Imana n'igihugu ni muzima aka kanya ari kuri Max TV wahasigaye bicare batuze bakurikire nabonani segura ku bantu nzi ko ndibuze kuzindukana twe twavuganye ko turi buze gukorana ikiganiro duhura na Jam mu nzira bituma nta gufata neza mu modoka uri kugenda mu bundi twahuriye ejo bundi mbere yo hafi mbere yo kwa Rubangura uri muri barabasi y'ingandi ndavuga se ariko yari ifite ivumbi kwere iriya barabasi y'ingandi ariko se ngiye kukubaza igitangaza se nuko nagenderaga muri barabasi y'ingande nuko ari ingande ibitangaza ni bibiri icya mbere ifite plaque itari inyarwanda abantu bahita bategeza wenda kuidedubana byakunaniye iki kindi gitangaza cya mbere rino vumba abantu nabo bari kurireba ni ryinshi pe okay mu byukuri tuvugishije ukuri barabasi kwigura si igitangaza ni igitangaza kubera ko ubanza wumve ntago barabasi ifite agaciro nk'aka izina ryanjye rifite yego irahenze mu buryo bw'amafaranga ariko se amafaranga ni ibipapuro bigoye kubibona ariko biboneka kasi epizo turabyumvikanaho amafaranga ni ibipapuro yego bigoye kubibona ariko biraboneka nkuko binabura bikaboneka bikanabura ntibiboneka yugeri waramuseni icya mbere rero ibyo ntibyagatangaza abantu ngo super manager
bakwibutse ko uri uyitwara cyangwa wigendeshaga ni super nyine izina ryanjye se nitwa nde super manager none se super manager ngiye gitangaza icy'abantu bakakwire no kuntaramaho nuko ubona wenda nakenye nabuze nagira gute naguri gari cyangwa se naburayi nibyo abantu bagira topic bakavuga ariko ugiye ubu nubwo nagura private igiye tubavuga bati ni super nyine wabikoze si bisanzwe se none se byakozwe nande ni super kuvuga rongo natwaraga ingane ngo nanuye kuyideduana ubu turi muri East Africa urwanda rwagi wa mugani wa His Excellency President wacu nugize kuvuga ngo urwanda rwagiye mu miryango myinshi itandukanye ntago twagiyemo gusa ngo tubemo twagiyemo kugira ngo abanyarwanda bungukiremo niyo mpamvu turimo kuko hari na cost yasabwe kugira ngo tujyemo ubu rero kuba ntwara imodoka y'igihugu kimwe mu binyamuryango rwa East Africa wabyumvishije no kugaragaza neza ko icyo gihugu ngicururizamo nkakurikiza niki na ya mabwiriza atugomba nk'abanyarwanda kugira ngo tujye muri ibyo bihugu abandi bose uko babibona nk'ayo umuntu ari gutwara imodoka y'inyamahanga ubushobozi babwagonza umuntu ubuse sinaje mu nyarwanda wendi iriya nyitwara ndi bugande n'iyi bugande iyi Rwanda nayo irahari iriya warahari wari muri Uganda se twahuriye twari kwa rubangura ariko nemerewe kwambuka kugenda no kugaruka kubera yuko nakubwiye turi muke muri East Africa kandi ngende umucuruzi w'iki ibihugu byinshi bitandukanye uretse na East Africa ubwo rero uragira ngo icyo ntukibazeho ngo ananiwe kuyideduana ngo ari wakodesheje none ariko zengiye kukubaza ikibazo buriya rero abanyamakuru namwe muragoye ikibazo cya nuko nari mfite nari sorry nuko nari mfite ingande nuko nananiwe kuyidedua nge nakubwiye ngo n'ubushake bwanjye kugendera mu modoka nshaka muri Eastern Central Africa cyane cyane no muri Africa noneho kumbwira ngo nakodesheje urabyumva igisubizo naguhaho ngaho si buri wese ushobora no gukodesha ntugatere agahinda abataragura n'igare musubije nk'umuntu mukuru ntugatere agahinda abataragura n'igare kuko hari nk'umuntu ushobora kubona cenyeho gikumi ya kera zazindi bita limited ngo ari muyihe modoka se ngo ni umukwece kandi ubwo bimubwira agenda n'amaguru n'igare kurigura byaramunaniye gaswaho ngo ari muri ka kamodoka ngo gashaje kubi ubwo uzi ko urimo gutera agahinda wabyumvishije uburimo gutera agahinda n'iki na babandi batari bagira ubushobozi bwo kugura n'igare kuko aravuga ati ngiye cyana yimpa nibura nkajya nsobora kubona deplasome ngeza aho njya mu buryo bwihuse ese warahugiye mu biki muri no mise supa genda umucuruzi rafiki yango genda ndi umuntu ucuruza abakinnyi umupira w'amaguru ubu kwa gatandatu kugiye kugera APR Football Club ngiyi ni ikipe y'ubukombe yanditse amateka ni ikipe igomba gusubirana ishema ryayo kandi ni ikipe imaze igihe ishema ryayo ryarabuze Rayon Sport nuko nguko ni ikipe y'abanyarwanda yageze muri kimwe cyaka ni kuyeme nyimba APR igeze kugarika za Marek ibyo byose bisubizo bisubizwa n'abakinnyi kuko abakinnyi beza ni bagomba gutuma ikipe ziba nziza zikandika amateka kandi zigomba gukora na agent mwiza kandi agent mwiza ni super manager ubwo rero igisubizo uragifite wabyumvishije Masai mambo vipi anjo ni salimie kidogo acha ni salimie kwanza ni mdogo wangu huyu bwana mambo vipi nipe tano mdogo wangu mambo vipi Masai subai subai dai vipi Mererani nini tunaenda Mererani hivi niambia wewe ni wa Ngorongoro ni wa Mererani wewe ni wa Ngorongoro wewe kabisa na wewe ni wa Ngorongoro mimi nimekaa pale nyumbani unajua pale kwa Sunda Sunda pale unaona 3.5 pale Arusha nimekaa pale nilikuwa nachimba pale madini Mererani nipe tano basi haya hata tuko kwenye mahojiano kidogo na waandishi wa habari afu endea na biashara karibu sana Rwanda nchi nawapenda afu barikiwa sana amani tele asante sana wadogo zangu sawa Mungu awabariki basi twende na kazi mbaza nende kukubaza wari kiri kumbwira ngo bya PR wari kiri kumbwira ngo bya PR ngo nawe ngo mwegente ngo nakubwiraga njyewe ndi super manager ikipe yose ishaka kuba super igomba gukorana nande na super manager ibisimbi vuge ngo bavuge batari ko se ibyo niki nakubwiye ngo njyewe ubu ndi brand njyewe sinyiri trend njyewe ndi brand njye sindi trend urabyumva genda ubwo rero abana bagabanye muziki sha genda ubwira abana bagabanye music gatoya urabyumva my blood njye ndi brand njye sindi trend brand ni ikintu kiba cyarubatswe niyo nyiracyo yaba dahari kizakomeza kimuvugira kinamenyekanisha uwo ari we mbana mufata nk'umuntu uri important cyangwa se umuntu ufite icyamaze njyewe rero urambajije ngo wari ugiye mu biki njye mba ndi mu bintu byinshi ariko mbanze ko izina ryanjye njyewe ryamaze kuba brand n'ubundi riguma ryiseringa ryo njye sindi trend ubu ndaguha urugero hano mu Rwanda hari abahanzi baza bakaririmba bakagenda bakirukanka bakagenda
bari yabitwa trend barasi brand bari yabitwa trend trend reka nguru rugero rugaragara fata nk'aba bahanzi b'abanyarwanda ba Medi ba Debeni bari ya ni trend bari yasi brand ba Brice Melody babose baba eh kandi kuko bari yabaretse kuririmba nta muntu n'umwe ushobora kubibuka nyuma y'imyaka 2020 oya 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 kandi ibyo ngubwira byumva abantu ntago bakumva ibyo n'ukuvuga ngo indirimbo zabo ntago zimeze nka speech za Superman yatanga nge nzavuga ijambo n'umwana wanje n'umwuzukuru wanje hari cya kuko niba narabwira urubyiruko ngo kwishakamo ibisubizo from zero to hero n'umwuzukuru wanje azumva ibyo bintu ariko kuririmba indirimbo urayiceza ikagira igihe cyayo ni hit ukajya muri boate abantu bakabona amafaranga umuke ariko birya tubyita trend umuntu akaririmba ngo agatunda akavaho undi akaririmba ngo inana tuguha iby'abana tubyina iby'abantu akaba birya byita trend ariko si brand brand ni ikintu kigumaho nk'ubu Joseph Chameleone iriya ni brand kuko Joseph Chameleone niba aririmbye indirimbo ngo shida za dunia nuvuga ngo niyo azaba atakiri ku isi na nyuma y'imyaka n'umwana n'umwuzukuru n'ubuvivi bazumvira indirimbo bavuga bati dadi yararirimbaga yavugaga ibintu bizima ariko The Ben nawe yararirimbye ati banza banza wumve ngo yaririmbye ati habibi ngenda kubwira ibintu hari ibintu bita ngo ni constructive things in the society bisubiremo constructive things in the society Mandela yaravuze ngo ntaga abantu bazibukirwa kuki ku mafaranga ku bintu byose bazibukirwa ku bintu byagiriye abantu akamaro rero Superman ajye ngewe ndi umuntu wumvwa n'abantu bose kandi bakanyakira neza kandi nabiharaniye niyo mpamvu ubona buri gihe nijoro n'amanywa iyo nkubwira ngo mu library burya mba mfite ikintu meaning ezerekanwa urumva ikintu nkubwiye niki trendy nkubu ndaguha urugero Mr Nice yari trendy gisupu supu ni trendy yaragiye trendinga nuko nkubu ndaguha urugero katuje wenda trendy ni ikintu kibaho kigakubita gusa kikagenda nkuko uri mu gihe gasa rwakira nkubeje mu ndi hambere aha ubu The Ben yaso indimbo bita ni forever ni yaramaze nk'imyaka ibira dasora Nibari batangiye kumwibagirwa. Nuva ngo umwana wari buvuke izo ndirimbo hagati iyo myaka ibira tavugwa. Ntabwo yari buzamenye umuntu. Kuko ntiyajya no kuri YouTube ngo arebe ngo naya he nibihe yakoze bizima biri very constructive. Ariko Superman ageza hajya hariya wumve. Nimvuga ngo from zero to hero ni igihugu cy'u Rwanda mba nyivuze. From nowhere to everywhere. Na komanda mwenyewe namba wana aravuga ati iryo jambo rirakora kuri iki. Rirakora no ku gihugu. Kuko rirakora ku bikorwa byacu twavuye kuri hashoboka. Twageze kuri. Nubwo tutaragera kure dushaka ariko nubundi wa mugani wa komanda meja za head ibindi bikomeye si, bigeze kumushimira ngo twakoze ibintu bikomeye aravuga ati nibyo twarabikoze ariko hari ibindi byiza bikiza dukomeze dufatanye duhagarire mu murongo wo kubaka igihugu ngiyewe the badman iyo mvuga introduction yanjye nka kubira ngo the game changer badman president of the street ambassador of the ghetto voice of the man the best of East Africa the front line commander eight machine the original copy the brother from another mother the king kongo superman the king kongo yes I'm the king kongo inspiration of the youth from zero to hero from nowhere to everywhere from nothing to something from scratch to the sky from grass to grace from pity to paris from victim to the champion mtoto wa mungu the konyine boy talk of the city most wanted library king of social media iyo intro nukuvuga ngo buri muntu wese kuri ubuzima bwo ubu uri umusirikare ugenerali ndakuvuze ubu uri umunyeshuri muri kaminuza ndakuvuze ubu uri umukobwa uri Siri Queen ndakuvuze buri muntu wese iyo introduction yange kuye mu buzima bwa buri wese uri mayibo ubugishakisha ubuzima street ndakuvuze ubu uri umukarani ndakuvuze buri muntu wese iyo introduction kuye mu byose aha ubukomeye ndakuvuze ube woroheje ndakuvuze nakubwiye ngo ngende brand singire trend nka buri ya kisekedi tujye muri politique nka buri ya kisekedi buri ya ni trend aravuga ibintu bakumva abandi bagaseka abandi bagashungera bakavuga bati kini gisazi ariko bira ni ibintu bitazagumaho ntago ari umuperezida abantu bakwigiraho ariko urunana nka president wa president Paul Kagame yamaze kuba brandi kuko yamaze kugira legacy nk'izabanyerere nk'izabamandera wabyumvishije kuko ni urugero iyo urebye hari nk'ijambo yavuze ngo we African leaders eh ngo we first there is no need of to go abwira abaperezida bagenzi bi kuki tugenda tukajya hirya kuvuga ibibazo byacu imbere y'abazungu bateye imbere tubanza tugomba kwagombye kubanza guhura ubwacu twebwe we talk each other we solve our problems of our people urumva nuva ngo iriya jambo na perezida uzaza mu 2025 ibyo nkubwira urabyumva azajya yitara avuga ati yari umuyobozi none nakurikira uwo muntu uvuga ibyo ubundi ni muntu ki arebe ah uyu muntu kumbe yashoboye gukura igihugu kuzimwa gishyira ibuntu abantu bitwaga abutura batutsi nibumvikanaga ntibicaranaga ntibakingiranga cyangwa se ntibanagenderanaga none ubu barahura barakiringa barakubita atanu ibyo bintu byakozwe nande na komanda nuva ngo iyo ni brand yarayubatse
brand rero super manager muri nge namaze kubaka brand nge ntimukanyite trending nge di brand my dear aba bana bazaje bazaba kubite biruke bagende naguhaya urugero none se wabyumvise ariko none wabimenye neza wabikurikiye wabuka sante sana tandukanye ro brand na trend iyo bavuga ngo nyerere ni brand iriya ni brand yamaze kwishyiraho umuntu bavuga ngo Nelson Mandela niwe president wirabura wenyine umunyafrika wenyine wirabura bubakiye munima mu bwongereza nta wundi wari wabikorerwa iriya ni brand kubera iki kubera legacy ze kubera ibintu yagiye akora wowe umuntu yarafunzwe imyaka irenga 20 amaze gufungurwa ajya gahirwamo kubita mu gereza amugira chief scout we ibyo se bibaho amacha kubira ari hari yabakaburu yabazungu n'amanyafrika ageza haravuga ati kugira ngo ndebe nibura ko nagabanya urwango rw'uruhu arababwira hari habaye umupira wa cricket arababwira ati buri munyafrika n'umwizungu binzira bafatanye niyo tike nta yindi tike mbasaba kuko niwe turufatanye n'umuntu aracya nimutsinda muratangira guselebura mwese wikange mwakubitanye 5 mwarabanze mube mubaye inshuti ezo mundi umvishe president wa republika bamaze bati niki komanda wacu amwenyewe bamaze bati niki ushobora kuvuga wakoze ibintu byinshi byiza ariko niki kimwe umva kirenze wakoze yaravuze ati guhindura imyumvire y'abantu no mu cyongereza baravuga ngo it is hard to change the mind of the people uno muzungu it is hard to change the mind of the people guhindura imyumvire y'abantu guhindura umuntu kugira ngo umubwire uti ahuri habi kuko abantu rega impamvu bona bafashe imihoro bakica abantu ni imyumvire mibi kubera bad governance yariru muveze governance wamvishi y'abantu bigishijwe nabi bababi you get what I'm saying unanisoma 5/5 eh kwa hiyo rero unuvuga ngo iriya ni brand super nubatse brand ngende brand mwana wa mama brand muri social media brand ngende azamuka ndahura na mafisaze bakavuga bati super manager abana bato bigaza bana bati impinja zitari zagira n'imyaka 10 za Kigali parents za Green Hills Academy za Riviera ubona ari iki wakoze cyatunyuba brand ubona ari iki wakoze cyatunyuba brand icyambere nakubwiye ngo bikubiye muri yene introduction yange icyakabiri speech zanje zose burya ntushobora kuzumva niwumve amagambo ya super manager ukava muri imbwa uzamenye ko nubundi wavutse uri imbwa niwumva amagambo ya super manager ntugira icyo uzarebe naba bana bose bawandi twiye ngo turahanganye muri social media cyangwa se mu by'ubustari bawandi bitwa ngo turahanganye burya nabo baricara bakanyumva nyuma bakavuga ibyanjye uzakurikirane ibyo nakoze akenshi burya bisubiramo ariko nge biranshimisha kubera ko nanone ntushobora kuba umuntu w'ubwenge umwe ngo bwikubire wabyumvishije kuko none se president navuga ati mwubaka imihanda mwubaka amavuriro mwubaka amashuri umuturage agira imibereho myiza none se ntabikorera buri wese nutamutora muri rya jwi rimwe ryasigaye 98 yabonye rya majwi 2 nabo ibyo byiza bibageraho ariko baje ruti kuki mutashyizeho kumutora bakubwira bati nta mpamvu zifatika zigaragara mu cyongereza bita ngo ni self hatred urwango rutageraho rushingi umenerewe tuki binafsi kaba Tanzania bavuga cuke binafsi urwango gusa umuntu ashobora kukwanga gusa kareba ukamubwira utari kuri umuntu akora neza hari nk'ijambo ejo naganiraga n'umuntu arambwira ati hari ijambo twari twumvishe rya president wacu avuga ngo si ngombwa ngo umuntu agukosore ugomba kwibaza nawe ukicara kuko ugukosoye ushobora kutabyumva neza ariko ujya wicara wisuzuma ureba aho wakosheje wowe ubwawe wikosore none umuntu arambwira umuntu ndi kumwe nawe ati reba nk'iri jambo nta pasteur urarivuga nta bishop urarivuga kandi ngo barigisha none se kwigisha ni byiza bigisha n'iby'Imana kuko ni Imana ni nayo yaduhaye ubuzima nayo yaduhaye n'igihugu ariko wigisha n'ubundi buzima busanzwe urumva ijambo nk'iryo umuntu ni warinyohereje wari fodi ngende arifite ati reba ijambo nk'iri ngiri ba bishop ko nta numva bavuga ijambo nk'iri rero nakubwiye ngo kubaka brand biraharanirwa wabyumvishije umwe buri abira bya gisekedira ni trend birasi brand ano guturendinga zava unanu ese amaherezo yabyo yihona kugira ngo nikomereze n'icyatuzindukye amaherezo y'ibyo bya gisekedi wakomeje kumuvugaho reka nako nkashyira mu maherezo oya naguhaga ingero eh brand na trend biba hose muri politiki mu mipira burya no muri politiki abamo brand hakabamo na trend amaherezo ya gisekedi na mu Ventura amaherezo ya kuko mukayanoze ndi kureba bari kuvuga yuko nyeshyamba ze mu Ventura zakomerekeje bamwe mu basirikare bagera kuri 7 ubanza ba Monesco bakiri ku butaka bwa Congo amaherezo azaba yake twite twikomereza ku bindi amaherezo ntushobora kurwanya umuntu uri kukuri ngo umutsinde bari abakongomani bitwa 23 nubwo barwana n'abakongomani bene abo barwana n'abakongomani nge sina nabizi kuko n'abakongomani barwana nge sindi umukongomani nge ndumunyarwanda ariko amaherezo yabo ntushobora gufata umuntu ngo umwaka uburenganzira bwe
umuntu umubuzi wabo ahubwo yakugwa mu ntoki mu gahwana ubwo rera amaherezo byanga bikunda niyo hasigara babiri niyo hasigara umwe ariko byanga bikunda uburenganzira bwa bari abantu bishire bitinde bitebuke ariko buzaboneka siko kuri se ubona nisikana cyo kwambia eh rurese ko ba divansinze bafashe territory imwe byiresha rurese ntiyarahari rurese ko yazanye amasanalize iki ari ahantu se wumvishije bigeze banakuramo na kilometre imwe nibura ngo abahungu basubira inyuma ako numvise ngo bazanye none ngo bakarahabutaka bande Kongo eh Kongo yazanye karahabutaka ngwe ibaza si eh Kongo yazanye karahabutaka bo kwirwanira se hari igihe zitabazanye bro hari igihe itabazanye yazanye imbango bitswe imbango ba Watawat Blackout Blackout eh baba nyamerika ba Blackout abo ngo barapfa bashiri abanyamerika aya amerika ubwo arashaka kongera kubona isomo nanone erega abanyamerika bafite isomo baboneye muri afrika batazibagirwa buriya muri 93 narabikubwiye buriya amerika yateguye mission cyangwa se yateguye intambara bitaga ngo ni restore hope muri somalia nimwe bwa mbere amerika yemeye kitsinzwe president bush yagiye kuri televiziyo ya amerika na radio urabyumva icyo nkubwira aravuga ati igisirikare cyaritse zumwe za Amerika n'iki withdrawing kigaruka muri Amerika mu minsi ibiri hari abasirikare 19 hafashwe miri 76 hakomeretse 76 hafashwe impira barenga 200 president Farah Idid yavuze yakamba bakandagiye kugikana ari bazimarya intervira iratangwa irage ibyo byabaye niba utabizi Amerika yaje ubu rero niba bashaka kugira ngo bongere bahure na ariko urarwana n'abana nk'abari yabihaze bari mu kuvuga bati twebwe tuzabirangiriza ha urabona bari abakongomani bari abakongomani n'ubwo kwa batutsi bari hari bo baravuga bati twebwe ibyacu tuzabirangiriza iyi ni tere bati finali ni hano finali ni hano akuza umuntu kubwira ati makenga baramubajije bate se bati mu buzima bwe n'iki kikunezeza ati ngiye nezezwe niyo nabonye umwanzi yapfuye uwo muntu muzarwana mute ariko urumva iryo jambo barongera barumaze batese bat ubuzima bwawe bwose baramaje bati bati ofisi ya ubundi igihe cyose ubaye ati ofisi yanjye ni igihuru my office is bush and I get happy I be happy when I see my enemies dead ubwose ntago wumva umuntu wanganye nawe ukomeze ubwo ni ukuvuga ngo niba uvuze rero urabyumva ni haryo uravuze ngo bizagenda gute bizarangira bite Blackout rero nabo ntacyo bashobora gukora kirenze icyo abandi bababanjirije bakoze my friend wota buraka ariko ngo ni danje buretse mbanze nkubwire ntega amatwi neza buriya Somalia Amerika yohereje 2000 by'abasirikare muri 93 ibihumbi bingahe 2000 noneho baza gupanga mission yo kugira ngo bice Farah Idid bategura urumva reki bagize base bakora base y'abasirikare 2000 b'abanyamerika bashyira muri Somalia noneho igiye bari muri Somalia bakaba bari hariya bitwa ngo baje kugarura ubuzima bw'abanyasomalia batanga inkunga za zindi z'abazungu baba ariko nabana bica noneho baza kumenya yuko ngo reki yabo cyangwa si perereza ryabo CIA yarababeshya aho ngaho kujya nta muntu utibeshya na CIA aho yarabeshya nubwo ari perereza rikomeye urumva CIA umuntu umwe yagiye kurekinga abaha makuru y'ibinyoma arababwira ngo hari hoteli bita ngo ni Olympic iba muri Mogadishu Somali ni hoteli ikomeye cyane abwira ati rero perezida Farah Idid afitanye inama n'ama senior officers uyu munsi mu nama ya Olympic abasirikare ba Amerika bari bayobowe n'uwo bitaga Brigade ya General Mbadi John Mbadi like that wabyumvishije avuga ati ubu rero tugiye gutegura uburyo dufata Farah Idid ari muzima iyo ni story y'ukuri nibyabaye ntago ari story urabyumvishije ntago ari fiction bategura abasirikare 200 baca hasi bari batwaye n'imodoka urumva bategura abasirikare 200 baca hasi bari batwaye n'imodoka za HVS bategura abandi basirikare abategura abandi basirikare 60 baca mu kirere bari batwawe n'indege 3 Black Hawk down na Black Crater down none bumvikana ko nibagera kuri ya hoteli urumva operation ko yari yapanzwe operation y'abasirikare yari yatwaye n'abasirikare bo hasi bari bafite imodoka 3 za HVS za gisirikare ntiziragira muri Afrika bazita ngo ni HVS bo bari bayiwe n'uwo bitaga ngo ni
Lieutenant Colonel Dick McKnight. Lieutenant Colonel Dark McKnight. Noneho abo hejuru mu kirere bari bayobowe n'uwitwaga ngo ni Mike Steele, Captain Mike Steele. Bumvikana ko nibagira hejuru ya hotel bari kuri kompora roketi. Igihe abandi baba barimo kumanuka, abasirikare bamanuka mu mitaka. Bazenguruka cyangwa se bazinze hotel bari kuri kompora rya kompora rigapfunuzamo abantu bagapfunuka muri hotel. Ndagira nkubwira ukuntu ibigiye kuba kuri Blackwater ko byabayeho muri 93. Babanze banabimenye n'amakamanda ubu ngubu ariko ngo bakoze akazi muri Iraq. Banza wumve muri oya bagiye muri Iraq bakorosa Saddam Hussein ariko ku musomari byarananiranye. Byarananiranye. None se bakubise kompora. Unega matwe bakubise kompora abantu bapfunukamo. Kumbe nta nubwo Faridid yarahari. Ntanubwo amasini officers bari bateranye reki bari babahaye yari mbi information za reki zari mbi icyaje icyabaye niki abantu barateranye abantu bavuyemo bavuvamo abasirikare bashyira hasi amerika urumva abasirikare amerika bari bamaze kugota ariko nini nibagiye kukubwira haze kuba ibyago hari umwana wari uvuye mu hari umwana wari uvuye kuri training ariko bwa mbere agiye kurwana yitwa ngo ni Sergeant John akimanuka amanuka nayo mu mutaka kubiturutira igongo hasi aravunagurika biba ngombwa ko bamukorera iki military issue kumukiza kumuvana kuri field kubera yuko yo operation bari bakoze bayitaga ngo no one prive behind nta ugomba gusigara inyuma yo operation niko yitwaga yitwaga no one prive behind nta ugomba gusigara inyuma bakimwirukankana bakoresha ya modoka imwe ya HVS bamaze gukubita comprede Faridid abayabimenya ati bamenya ko yatewe nawe ajya kuri televiziyo na radio y'igihugu nka president w'igihugu yakoresha minota 5 aravuga ati buri musomari wese nashyire bari yari mu nzira ubona imodoka y'umunyamerika ntamuve mu ntoki iyo operation bari bapanze ko buriya mu gisirikare hari ibintu bita ngo ni catch up ni ukuvuga ngo ni gukoresha igihe mukarwana ku gihe mukarangiza ku gihe ugenda ukubiri nayo mabwiriza ikimwa kiba kirumeho arakirengera bari bapanze ko iyo operation ibikorwa iminota 30 ariko iyo operation yaje gupfa yabayo boted yatwaye nk'icyumweru biba ngombwa abasirikare bari batwaye wa musirikare wabyumvishije bamukura bamukiza aho ndavunitse umugongo bamwirukankana barategwa basanga mu nzira kuko Faridid yagiye kuri televiziyo aravuga ati twatewe kuko ikompora ryamanutse ari kubita Olympic Hotel Faridid ajya kuri televiziyo na radio avugiraho abanyamerika bari my dear friend abanyamerika ibyo uzabirebe muri filimu bita ngo ni Black Hawk Down cyangwa usoma igitabo kizo akata we ubyubibonera umwanya se ubyubibonera umwanya uzambira ibyo gihumva aho ni umunyamerika iyo umubwi buri umunyamerika ushatse kumubwira ngo usubira muri Somalia arakubwira ati mbaro Tanzania ibibazo hapfuye abasirikare 19 mu minsi 2 hakomereka 76 hafatwa mira barenga 200 Faridid yatanze interview yabicayeho gutyo nkuko wicaye arangije mukandagira umwe ku ijosi ari muzima nka perezida w'igihugu nka komanda abwira Bush ati ngo ngaba ndabafite ari urumva kuri ushaka none Bush yagiye mu biganiro none na Faridid Bush atangira kumubwira ati nyakuba wabadusubiza se perezida Bush byabaye ngombwa ko ategeka ko Ministeri y'ingabo yegura muri Amerika avuga ko operation yapanze imipango nabi biba ngombwa ko Faridid aramutegeka akabwira Bush atabona afasha ari bazima n'amageru n'intuza na n'inkomere ndaziguha ngiye kubuza n'abaturage gukomeza kubakurura mu muhanda kuko abari bishwe bakurwaga mu muhanda atari ko nta gikoresho na kimwe cya Amerika cya gisirikare uri buzamukane nubwo ato bwa gisirikare bwari bwaje bwa bitwa one ya kijeshi yari ifite amakompolisi yose icyo gihe Faridid arabifata nuko Amerika yatsinzwe nibyo byo mvuga ngo Amerika yatsindiye muri Somalia niba utarubizi ngo hayimo makya nuko byagenze Faridid nawe yaje kuvuga ati njye kwigisha umwana wanjye umwana ubwo ndasa nko gusoreza story ibyo nibyo bizaba kuri Blackwater nibaza hariye uko wumvishe Faridid yabagenjeje ari abari baraho kuri hotel nta wavuyeho ari abari babandi bari bagiye imodoka eshatu nta waje na ya nkomere bari bajyanye ntiyagezeyo kuko abaturage bagiye noneho abaturage buzura mu muhanda muri Amerika igira imbunda zikomeye cyane buri igira imbunda bita ngo ni hari imbunda bafite apana CH4 hari izo bafite zitwa ngo ni rigima hwati hari binyi bagiyeho gatoya kuko bakoreshaga sign ya 564 kurasa hangaha mu mutwe kuko bagezaho babona byananiranye babona ko abaturage babanye benshi bakajya bahana bakoreshaga ijambo ryitwa ngo ni Irene yavuga Irene akavuze urase mu mutwe gusa Irene ariko amasasu yageze abarashira abaturage ba benshi wabyumvise Irene mu mutwe Irene iyo ni sign cross bakoreshaga nyine bari muri Somali icyo gihe barwana wabyumvise wa mwana we no Faridid yaje gutwara umwana we kujya kwiga muri Amerika kwiga igisirikare
umwana ariga ariga sigaje umwaka umwe ngarangize iyo ni story iracyakomeza ubwo hari yatwaharangije America yatsinzwe Faraid atwaye umwana kujya kwiga igisirikare mu banzi be umwana ariga umunsi umwe iby'abana babakirura bize arasohoka yari igeshe ari komanda yicaranye n'umwana wa president wa Ghana barimo gusangira nuwa Ghana nuwa Cameroon ndaza kongera mbirebe neza aramubwira ati my dad is Faraid ati wiwi conquer twe twarwanye na America turayikubita biceye mu kabari banwe eh umwana ati papa ni Faraid urumva papa yari yamubwiye ati mwana wange uzabihishe abanyamerika baratwanga narabihishe urabyibuka icyo aracyamaze kuba cyamaze gutsinze cyacyasinze cyataye brain kiri mu kabari cyo kibwiye umwana mugenzi we bari bigaragara muri America ati my dad is Faraid umwana ati aturavugisha ukuri ati so ni Faraid ati ati rekareka basubiye muri hosteli cyangwa aho baryamaga ubwo urumva ikintu cyamaze kurenga umwe kiba kimaze kuba information izagiye information ziba zirasipuridinze CIA birabimenye bashaka uwo mwana wa Faraid baramumenye bamwirukana ku ikose ntibamwisha bamwirukanye ku gisirikare muri America ubwo rero ibyo byabaye kuri USA ibyo byabaye ku itariki 3 n'itariki 4 kwezi kwa 10 umwaka w'1993 ibyo byabaye ku basirikare ba America nibyo ushaka rero ibyo rero nibyo bigiye kuba kuri Blackwater abo ngabo uvuga abacanshuro none ugiseke duvuze ngo yakodesheje ngo agiye kubazana ku murwanira basimbura abananiwe that's short the story wigeze kuvuga ijana izina The Ben ni wewe waryivugiye uri gutanga urugero ngo rw'abantu bari gustrendinga aho kugira ngo season ni rineti ni biki ndabona mu ekuteri mu matwi ndabona rineti ibi ni wabimenya izindi za frontline commander nyine ibi ni wabimenya wowe mbaze icyo wambazaga izo na ekuteri ziri kujya mu matwi se ariko se wowe mbaze icyo wambazaga ibyo ntibikureba wowe mbaza akusubundi super kwambaye ga kandi hashyushye ibyo nibazo rero utagakwiriye kumbaza kuko umubiri w'umuntu n'uburenganzira bwe nubwo rimwe na rimwe uba n'uburenganzira bwa leta nubwo rimwe na rimwe ubwa uba nta muntu wiberaho nakubwiye ngo umuntu rimwe na rimwe umubiri w'umuntu n'uburenganzira bwe ariko nubwo rimwe na rimwe ubu burenganzira bw'iki narakubwiye ngo ngiye ninkubwira uzajya uwiga wari uzi ko umubiri wawe ari uburenganzira bwa ariko ukaba n'uburenganzira bwa leta bwa leta ntabwo uri ngo ushobora kugenda wambaye ubusa ngo ugende ngo uvuge ngo n'uburenganzira bwanjye to expose your body nude naryo ni ikosa is a crime ni icyaha si ikosa wabyumvise ubwo rero kuva ari kurayi mu baraguhana ubwo niyo mpamvu ugomba kumenya ko nka The Badman hari ibyo utagomba kumbaza kumbaza ngo wambaye ga kumbaza ngo wambaye ibi ibi byose ni bijyanye nanjye wenda mfite ibyo nirinda wenda izi mikoro ndatinya kuzifata kuko ntazi icyazi kozeho ibyo rero byitondere ekuteri sizo ziri kuri rineti zonona ekuteri zo ziri kuri rineti ariko zo wamwana ubwo ako kase ubwo ko nakubwiye ngo that is my privacy iyo ni privacy yanjye vanamo turiyo gatuza izi rineti waje kuzireba izi kuteri ntago zivamo izi kuteri zirakoranye shyiraho mikoro bebe ari no kukumva izi kuteri zirakoranye izi ni rinete zikoranye ntaho wazisanga mu Rwanda hose abibonye urumva reka ngufungurire wumvemo akantu gato ngazana wumveho gato gato gusa wumveho wumve ibiba birimo ese wakoraga ikiganiro uri kumva n'ibibena zana rero kugira ngo ze zana rero Bruce Melody na debe ibyo wumvishije mumvisha avuga biva havugamo ibiki ahubwo se ko numvise na ndi nabantu bavugiramo aho baganira nuko rero ngamba za rero cyo ashaka kumbaza Bruce Melody na debe reka nkwegere turi kuganira ariko iyi ngira kumva iyi ngira ambira iby'imbwira kandi ndagusubiza nta kibazo wabyumvise Bruce Melody ni umuntu yitwa The Ben buri muntu yakoze interview imwe y'iminota mike cyane yabaye interview nini cyane yabaye akasa mutwe nagiye mbona abantu benshi cyane bifuza kumva icyo bivugaho batekereza bakeneye version yawe nk'umwe mu bantu mu by'ukuri banini muri ino industry iri creative industry The Ben yaravuze ati Bruce Melody yakoresheje ijambo Bruce ati yambabarire yansanze ndi gukina PlayStation na Zizu champion yari igeze kure ariko musabye imbabazi kubwo kumwirengageza no kugaragara nkaho namusuzuguye ubwo umuntu
yavuze izina ry'umuntu wari wahuje The Ben na Bruce Melody no wari wamuzanye kuri studio kugira ngo The Ben amenyane na Bruce Melody bakorane n'indirimbo birangira indirimbo idakozwe Bruce Melody we yari codinze wenyine The Ben yanga kuri codinga yanga no kuvugana na Bruce Melody The Ben ibyo byarasekuje cyane ejo bundi asaba imbabazi Bruce Melody reka mbaze mpera aho ngaho gusaba imbabazi kwa The Ben azisaba Bruce Melody bivuze iki kuri creative industry ikintu umuntu yanga mu nzu bakabana n'imbeba ikintu umuntu yanga mu nzu bakabana n'imbeba turi kuvuga kuri The Ben na Melody super nakubwiye ngo ikintu umuntu yanga mu nzu bakabana n'imbeba urahuza gute sibwo ngo nokuvuga ngo utumasa batwita utumasa duhandira nkanjye wakuriye munka utumasa tugitangira kwiga kwimya turahandira kakajya kakarindisha inka no kwimya ntikayimye urumva ibyo nkubwira urabyumva neza njyewe super manager urwego rwe urafata brande ukavuga ngo brande nije kuba breakdown igare ibibazo byabo bana ukajya umbaza utuntu mutwe tuturugunye tuba turi yo ngiyo superman umustar mu Rwanda bagira numwe ni super manager nta wundi mustar wari urumva abo bana ibyo binabarabara bifata nko kwiyemera nakubwiye ngo umustar mu Rwanda hari numwe umustar ni super manager oya abantu barabifata nko kwiyemera ndi gusubiriremo mu Rwanda rufite umustar umwe witwa super manager niwe muntu ushobora kwicara ukagira icyo ukuraho niwe muntu ushobora kuba atariho abantu bakavuga batu umuntu yavuze cyangwa kuri icyo abantu iyo mbaza abantu ubumasa buhandira iyo ubumasa burimo guhandira bujya guhandirira kuri imfizi itari iyi imfizi yivuze niyo bwa butangiye guhandira bushaka kugira ngo burinde yewe nakubajije ushaka kugira ngo burindishe inka usaba imbabazi icyo bivuze kuri creative none ndumva sinshobora kuvuga kunyiga guhuma tuntu nakufata The Ben na Bruce Melody nakubwiye ngo njyewe imfizi ndugusubiriremo ntago wafata Bruce Melody ngo na The Ben ngo bitinye super manager nakubwiye ngo super manager nanone oya ntukaje umubaza ku bantu batari kuri revuze The Ben njye nicara na Mohamed Dewijimo afite miliyari 3 z'amadolari ejo bundi bamwanditse mu kinyamakuru cy'ahanga mu Rwanda The New Times kinyamakuru cyano mu Rwanda gikomeye bavuga ko agiye gushora imari muri iki gihugu miliyoni 200 z'amadolari nitseranye nawe gatatu dusangira icyayi urambaza ngo mvuge the goal.com yanditse Cristiano Ronaldo yandika Messi yandika izina rya super manager ririmo niyo napfa legacy zizagumaho warangiza ukambaza abantu bati ntukajyumbaza ubumasa buhandahandirana bwihorere buhandirane kamwe kica kandi nibyo zimenye imfizi iyo ibiri hariya gusiburebera ntinavuvugaho kuko ibyo byonyine ko nawe ngo nta mfizi mu buzima mbigusubiriremo imfizi yivuga rimwe ubumasa buhandira bukiruka bukarenga inama bukagwirira nubundi bukagenda buka kagwa mwicukire none se tutavuze ku muntu byibuze icyo gikorwa cy'a The Ben simbye ashaka wakiriki revo zanje nizo mvugaho mbaza bana boy kuko ni umuntu ushobora kugera ahantu agahuza igihugu kigahurura oya super nawe Bruce Melody yagiye gukora igitaramo muri Amerika agiye kumara hafi ukwezi kose azenguruka akora ibitaramo ariko se muri Amerika nawe ushatse wagenda ukajya gukora iyo gitaramo none nshaka sinabibona none se reka mbanze nkubaze wese ushaka ubwazinduka ukajya gukora igitaramo hapana kuvuga ngo muri Amerika njyewe nkumuza njye nahuza imigabane hapana umwe kuko Amerika ni umugabane ufitwe uhujwe na state 52 sibyo ariko njyewe noneho muzi isi yose uyihuza gute none se ngiye kukubaza yagiye kuririmba njye mvuga ijambo njye nako biriya ni trendi njye ndi brandi nyine ni trendi ariko ihari none se nyine trendi rero ni ikintu kibaho ariko kidagira garanti ariko njye ibyanjye ni garanti ndi super mbaza ibintu biri kuri super revo biri ku rwego rwa super nta kibazo wabyumvishije none se nimba ari trendi ariko nakubwiye ngo reka nkuru urugero muri Amerika hari abantu bishwe cyangwa se tureke muninuza muri Amerika iburayi muri Aziya abantu bishwe no kuba bonyine usanga umuntu afite amafaranga yarakora wenyine ariko akeneye no kubona umuntu w'iwabo gusanyuka gutarama na gisupusupu yataramiye abantu ahangaha ntiyujuje kurusha Diamond gisupusupu se umuntu ujuje kurusha Diamond ntibari kumwe Diamond ntiyazamuye abantu nka gisupusupu n'uwari wari wa mugabo none se ubamagaye gisupusupu ntiyajya gutaramira abantu afite ibirimbo ariko gisupusupu abo ba Bruce Melody abo bandi abo ni revo zabo ntukagire ufata supermarket ngo umushyire kuri izo rero reka ntago nabagereranije ahubwo sinzi impamvu wanyumvise oya kumbaza ibibazo by'abantu nk'abariya nabyo ni ikosa itize crime
mbaza reva zanje kandi uvuga ngo abantu bukere rega abantu bakunda kukunda kujya hagati ukagira abane nama ugakosora ukambaza ibyo ubumasa bushondana menye ngo uyavuze super numwe rafiki yangu super niki rega ntago nigeze nkugereranya super ahubwo uburakari buri kuvaye hagati yawe na Bruce Melody mbaza umuntu uri kuri revo zanje gusa ngo ndi kuba kubazaho ndi kukubaza kuri ndi kuri creative industry muri rusange mu magambo make mbaye nkugira ahubwo mu magambo make mbaye nkushoteninga sinzi ibyabo kuko nubumasa buhanda handira babyumvishije akabana bari bakeneye kumva igitekerezo ubumasa buhanda ariko sinabashubije se aba nta kintu urabasubiza impfizi y'ubukombe ubumasa buhanda handira naburwanepfyo nti naburewe reka ntabwo uri kugiranywa naba bana nange nakubwiye ngo uburi muravugana n'impfizi y'ubukombe impfizi y'ubukombe rero ntiyamenya ni nabwo nkibyumva gusa ruwo wasabye imbabazi harya ngo yitwa nde The Ben ari nuwo ntuza ninde Bruce Melody umva abo bose ntubukwiriye kubambazaho super numwe ukajumbaza ku muntu numwe the bad man hagaza ari umwe gusa wenyine front line commander goji super the machine operation machine abantu nago bari buze gukunda kwishongora ugaragaje muri bino bintu kwishongora ndishongora se ko magambo kajyana nibikorwa amagambo se amagambo ni ibikorwa nabo barabizi amugani umwenye n'uje uvuga ati nabo barabizi ntibabigerageza nabo barabizi nange kurije Fera betita itagimene kasha byihorere Give me 5 Aho kumva nkubaze Komeza ikibazo interview ariko ndacyari kuri aho ngaho nubundi Urumva Bruce Melody nawe yaraje sinakurikiye ibyabo Ndi kubigusobanurira Ese rose nka gukubita shot yo gatoyi Sinshaka kumenya ibyabo kuko ni inyega guhuma zombi Inyega guhuma Ni ukuvuga ngo ubumasa buhandirana sinjya nkurikira ibyabo Impfizi igenda ubukombe rwagakumba nanditse amateka hose the bad man Hose numu ngo bitariki 29 ndaba ndi Kampala Uganda uzabubiri abantu baravatuhimbira mu gihugu cy'abaturanye tikutambuka ngo ugiye hakurya nk'abandi ariko se shangiye kukubwira mbure kujya niko ja ubundi umuturanye ko ariwe muvandimwe wa mbere iyo ugize imana ukagira umuturanye mwiza ko umuturanye mwiza burya niwe muvandimwe wa mbere niwe wagutabara wagize ibibazo kereke yabaye umuturanye mubi ubugushije ishyano ariko yari mwiza wabinganya siki Ejo bundi ba mu mupira wa Kainerugaba ntobibonye wa mupira ijambo navuze ngo iki naravuze nti to have a good neighbor is to have a best relative wabyumvishije burya rya jambo narivuze nditekerejeho kereka umuntu akubereye mubi ariko urabizi ubundi wagasabye imana kata bitagenda gutyo wanakifuje ko bitamera gutyo ntukambwire rero ngo Kampala ngomba kujyayo nkajya Dar es Salaam nubu wabibonye ntwari makamba yari nahanga bafunguye umupaka wa kabiri wabyushye naho kumbwira ngo super manager ngo agende ngo age muri America nabuze uyu nari ngize ngo azanya modoka yange nabuze se barayinyi byo nica ya niko okay nimba udashaka ko wabyumvishije nimba udashaka guha ibitekerezo abantu reka mureka dutahe yewe nakubwiye ngo super manager nimba udashaka guha ibitekerezo abantu reka dutahe yewe nakubwiye ngo ngiyewe super manager amabifu amatiku y'abantu batari ku rwego rwanjye sinyanya vugaho kubera ko naba star boroshye nka Bruce Melody n'umwana nigishije ejo bundi urabizi amenya kongereza kandi ashimira imana kimubeshejeho wabyumvishije ndashimira imana kimubeshejeho The Ben ejo bundi nigiye ngenda mubwira nti dore warazimyishira muri studio sore ndirimbo ubuse sha noneho ninumva barwana bose ko ari abana banje ubu navuga iki abana iyo barabawe bose abani yarabawe bose gusa icyo nakubwiye buzakura nabwo w'impfizi w'ubukombe ako igihe utumasa tuki biriya bifatwa nko gushonda na se cyangwa no kuryoshya showbiz oya no kuryoshya showbiz wiryoshya ko ari super manager showbiz se ryoshwa nande showbiz nje ni de docteur wa showbiz se zuki ari cyo showbiz ni ngiyewe wiryoshya nyuma ya Big Notorious na Tupac muri America super manager ni ukurikira nta wundi ariko barana bo abantu bavuga bati bari kuryoshya showbiz bo baririmbe bajye muri studio basohora indirimbo wa mugana wa Museveni wabwiye Bobo ati bino si byakuyimba super manager uzamusanga mu bucuruzi bw'umupira uzamusanga muri music ariko music nayo ayikora nka bad boy nge ndirimba nk'uko ya ba DJ Khaled make myself happy Melody ama mvune igitaramo nzategura kizaba cyasemo ba super fans gusa ba bantu bafite yabo bashaka kugira ngo bacire Melody arabwira The Ben ati
ati ntabwo nta muntu w'umugabo wo gufashe imikino akayihuza n'akazi ati kora imiziki uve mu mikino abantu babifashe nko kubaho kadebene nanone bati Bruce Melody yubaho kadebene nanone umusubize nakubwiye ngo bariya nabana bato abana bato rero bakina urabihora bagakina bamara gukura bakava mu mikino ari uwo wamubwiye ibyo ari nuwo wamushubije ibyo ntago nkanje se wabo muri showbiz muri entertainment mba nkwiriye kubavugaho kuvuga ngo Superman ajya vuze ku muntu nuko front line commander wabyumvisha ama commander zuko abambwiye front line commander aya na makapu y'abanyamugisha urumva none barangiza bajye kubona bavuge ngo Batman wagwana n'abana abanyamugi asante sana ndugu yangu ndiwe none mbwire kuri kwimbere ngo bazaje kumva ngo ndimo ndavuga ngo kuri Bruce ngo ndo kuva kuri Bruce murundi mwabagabo ero ubuse singa asa ama commanders ubuse koko urebe izina ryanje Superman ajya koko nawe nubu kuba muvuze ndeba nokuri kwimana ate nubu yobye nyine kuba mucije mu karwa nawe arakagenderaho avuga ati nabwiye Gayeri ero ubuse Gayeri yaramamagaye ningeze kubikubwira arambira ngo arasaba ngo kurabo yanjye na Melody nabwiye sha Gayeri shako uzavu uzatuma nkutinyuka pe isere warazishatse urumwana muto nuwo waramufashije ariko ntago urwego rwo kugira ngo akore kora bonange rwari rwagirwaho ngiye muri Amerika singe yo gushakisha ngiye nshakishiriza kuri network umutoza cyangwa umukinyi nkamutwara muri Amerika bakishyura kuri contenda ngibyo narabirenze urabyumva icyo nkubwira ngira network gusa wabyumvishije nkavuga inu mukinyi ari aravaye umutoza aravaye mwereka abanyamerika bansaba akazi mbwira mbikwereka ngiye nirayivu babatoza n'abake mbwira ati ushakira akazi muri Afrika iyo ni riri iyo ni live Badman ntabwo ari umuntu rafiki yangu Badman ariko se barana ama commanders buri iyo bonye bashyize hanga gatano bakambira bati Badman umva ishuri yakombwi ati front line commander ati nkundi ryo zina cyane kuko iyo niyo yaba ari kuri field isasarire kura neza kuko abayumva icyo mvuze reka dutahe mbere yuko dutaha super wahoze uvuganya kuba president wa republika cyane ariko ngengira amasiko kandi ntekereza ko nyina amasiko mpuriyeho n'abantu batari bake cyane ubundi wa sinzi nimba uri wagahura buretse mvuze mu buryo bu navugaga legacy yego nyine yubatse zikomeye yego nuvuga ngo yamaze kuba brand nkabanyerere nkabamandela yego wa postinze ifoto ya afande General Kabarebe ndavuga nti sindabona ifoto uri kumwe na wahuye wenda na nyakuba president wacu ariko muramutse muhuye nk'ibintu nka bibiri umva byahita biza mu mutwe ukahita ubwira umubyeyi nk'ibe burasopa kuko noze mbyibaza cyane mu kandi turi gukora ikiganiro mbare none nanasoreze bibiri wenda byaza mu mutwe ngeri ya foto na postinze kuri stati yanjye ndi kumwe na afande Jemusi buriya nibukaga umunsi nk'uyu ni tariki nk'iyi nibwo yarampamagaye ambwira ngo ni Ntwari Jean Claude Iranzi nka president w'icyubahiro wa Peri cyo gihe yarampamagaye arambwira ati ko numva ngo uri agent w'umupira w'amaguru watwara Iranzi Jean Claude ukamushakira ikipe urero urumva briefing cyangwa se oda wahaye na commander nkangi urumva ni kitwa kidogo sana kwangu ibyo ni nko gukira ni nko guhumbya nahise mubwira nti afande ibyo ndabikora kandi ndabikora neza kandi nawe yagiye kumva yumva yasinye muri CSK United yo muri Zambia murumva muretse ko ndaramushimira cyane yaramfashije ngeze muri Kenya kuko nabanjije twabanjije kujya Nairobi navuye hano n'indege ya nijoro ngeze Nairobi haza kuba utwazo duto twa ITC ariko ndashimira ko komanda ntaryama yampamagaye nka saa 8 z'ijoro arambwira ati vugana na De Gaulle ni wari president wa Ferwafa icyo gihe ibazo birakemuka bigenda neza umukinyi ajya bura rero niyo mpamvu navuze intu umunsi nk'uyu ni amateka nakoze burya nayibukaga kuko umunsi rero wahuye na nyakubahwa president wacu ibintu nka bibiri ushobora kwita biza mu mutwe ukabwira umubyeyi cyangwa se ukamubaza bibiri wamubaza cyangwa se wamubwira nka bibiri cya bitatu ibintu bibiri namubwira cyangwa bazi ikibazo neza nk'umunyamakuru ariko bibiri buretse wait reka kwihuta genda gake banza uhumeke neza urelaxing none zo ntusobanura neza wait ibintu bibiri wabaza umubyeyi bibiri mu gihura bishobora kuba atari ikibazo ari ibintu wabwira umuntu gusa nk'ubu ngubu dushobora guhura ngiye nawe tukavugana ibintu bibiri bitari ikibazo dushobora kuba ari compliment cyambere gikomeye cyambere gikomeye ibintu bibiri namubwira cyambere namubwira ko mushimira ari umugabo nkamubwira ko mushimira kubera impamvu ikomeye kubera ko yibutsabe akabakura mu kaga tukava ku kwangara kuko
president yari afite ubushobozi bwo kuba yatureka kandi akabaho neza we na family kuko amaze kujya muri America akajya muri CIA urabyumva iyi America ishaka na kuyashaka America ibaramuhaye imirimo yose ikomeye yo hejuru akabwira family ati twibera hangaha ariko yumvishije ibyo yumvishije ibyo atari byo agamije aravuga atari ku nubwo nkomeye gutya nubwo ndi kuri urugo rwego ariko hari abanje batatanye kandi ngomba gufatanya nabo tukagarura icyubahiro cyacu imyaka irenze 30 twarandagaye bamwe Burundi abandi Bugande hehe Zaire Tanzania ntago cy'icyubahiro dufite abantu bagitakarije wiki ubuzima buzima ariko burya ibintu byose bikorwa n'icyo bita ngo ni direction ubuyobozi sibyo direction rero yari ishingiye kuri we niwe wakomandingaga yaza kuba ari komanda w'umwoga ntituba tufite iki gihugu tumeze gutya yaza kuba ari komanda wakaje agacika intege kuko bamaze kubona wari wamubanjije Fred yacitse intege namushimira rero ku bintu yakoze kubaka igihugu noneho twamara no kubona igihugu akagira n'urundi rugamba sasa rwo kurwana n'icyo cyitwa guca amacakubiri yari yaratwubatsemo imizi umuhutu mututsi biki biki bintu utajya muri restaurant ngo baguhere ibiryo cyangwa se utajya hariya ngo bakurize indege utarishya amafaranga y'itike y'indege guhindura imyumvire cyo ni ikintu gikomeye my dear icyo ni kimwe namubwira nti komanda nyakubaha president wakoze akazi gakomeye kubaka kugarura ubuzima bawe unasikia komanda unasikia rafiki yangu yego no kuvuga ngo urumva kugarura ubuzima be wabyumva ariko akanarwana n'izindi ntambara igihugu kimaze kuboneka hari ntambara bureze nkubwire rafiki yangu nitubeshyane buriya twarwanya intambara nyinshi abanyarwanda nkuko byaramwe tujye dushimira komanda Imana ni impano ni impano twihereye n'uwiteka buri yareka nkubwire ako tekereza kugira ngo urugamba rwo kubohora igihugu tururangize haya urwo rw'abacengezi rugeho Imana idufashe tururangize haya urwabene wacu bimbwa nabo batuvuyemo nabo bageho bikundaga bumvaga ko bo bakabayebo wabyumvishije ndetse bakanakoresha itike yuko ngo babanye natwe batuzi bakajya kubesha abo babeshye nabo nyuma bikagonga umwamba bagasanga ni igiti kiturirwa ibyo haya ibihugu nabyo biragerageza bikandiraho haya biranga warabyumvishije Idriss Déby wa undaho zari perezida wa Chad buriya higeze kubaho ntambara ya Angola Zimbabwe Chad Namibia barwana na makamandazi yacu batu bashaka kugira ngo bagerageze no gupima kureba ko ikibiriti cyaka bo bashaka kureba ko cyaka none basanga kiragurumana barirukanga Idriss Déby nibwo yahindutse abishuti yacu uriya wapfuye buri yageze gutanga abaserikare 200 bafasha Kabila wa mbere apana Kabila uyu nguyu Kabila wa mbere Kabila igihe yaramaze guhabwa kugirwa perezida atazi yo bivuye abamuvanye muri Tanzania ngire ngo urabizi mu mateka bamugira perezida bamugize perezida arihinduka bamushutse bamugabe ba De Santos ba Samunojoma ba Namibia baramubwira bati abo bantu kuraho urumva ariko nawe yarabibonye ko nta wujye mukira maraso mazima wiwe mukira maraso mazima araguhitana warabibonye na bitwa ba Obote Bugande Obote ari perezida w'Bugande we ntumuzura umwana yajya gavuga ngo ugisoma namateka ariko kuki mudasoma nagiye musoma ko muri abanyamakuru yajya ngo yigeze yewe ni ngiri kubwira cyangwa uri kubwira abadukurikiye ari wowe ari nabadukurikiye mwese oya usome urusoma urasoma uri bukutununa gukubise tugihura Obote uramuzi eh ni yakoze ibikinwa urezeze nkubaze ngawe reka nkubwire rero eh uri bukutu Obote yigeze kuvuga ngo cyazampa kuzajya ngenda ndeba hejuru sinde buko umunyarwanda sa ariko nayo yomvugwe yamukozeho yaje gupfa apfira muri Zambia tekeza umuntu wabaye perezida akabura igihugu ugapfira mu buhunzi nibyo byabaye kuri mu mbuto rero nakubwiye ngo wa mugani wa perezida Kagame ntiharwana imbaraga harwana umutima ariko ubumwe komanda yatwigishije warumbaje ngo ni ibihe bintu bibiri ubwo ndacyari kuri kimwe cyakabiri sindakivuga ubwo ndacyari ubwo se iyo minota yose muzamu oya iyo minota namushimira ngenda avuga ndasobanura ibintu bi namushimira wowe uravuga muye nawe nakoresha ni segonda namubwiye ndagushimira komanda wakoze ibintu byiza watugaruye ubuzima icyo ni kimwe icyakabiri ndanashimira ko wabyumvishije
ndanagusaba ko wategura umuntu umeze nkawe tukazaguma muri uyu murongo ahubwo ariko noneho ubu ndimo ndatanga details rero ibyo navuga byari byo ah nda detail itone detail kuko ari navuga bati wamushimira se bi detail ibihe rega barabikeneye abantu wabyuvishije tekeze intambara kurwana n'umucengeze ukarwana na Habyarimana na Miterana mu mbutu uda tekereza Habyarimana rega arafite amafaranga ariko uzi kugira igihugu kigushyigikiye nka mu mbutu batsinze mu Burusiya guhera kuri fondasiyo kugera ku mabatariza habo abantu niba bize umukobwa yagiye kurongorwa atanga miliyoni 70 z'amadolari zigura gatimba ku mukobwa wa Badolite ibyo ntubize ubisome biri mu bitabo wabyumvise uriye uriye wari kumva turi kumubwira icyarabe peti wabyumvishije ubwo rero urumva uwo muntu yatsinzwe n'ingabo za rapiye zimutsindisha ubumwe zamutsindishije iki ubumwe urukundo nirwo rwubatse ibi byose umutima niwe warwanaga no kuvuga ngo urukundo buri umuntu ntazakubwire ngo harwana ngo amafaranga ngo harwana imbunda ubuse M23 kwitsimbura gisekedi hari icyo atakoze yatanze amafaranga ejo ntumvishe ikiganiro yatanze kuri televiziyo ngo re miliyari do dolari ont été utilisé ngo ma miliyari y'amadolari yarakoreshejwe niko yavugaga ngira namurebaga burya mba nkurikira ibintu byose live urabizi ibintu nk'abira n'ibyantika nawe yarabyemeye ko yarakoresheje ama miliyari y'amadolari ariko abo bakongomani bo batutsi bene wabo bo muri Kongo abo baramunaniye kubatsimbira kubasubiza inyuma kubera iki kuko barahuje bafite urukundo ubumwe buva ku rukundo arapiye kugira ngo buriya imana iyo uharanira ufite intego nziza ufite ubumwe unafite impamvu imana iburi kumwe nawe niyo mpamvu president Kagame yavuze ngo imana yaduhaye igihugu asigaye dukoresha amahirwe twibesheho kuko hari igihugu tutari tu tugifite nsoza finally ako se ko wigira utyo kwigira utya nturyama kuri matora dodoma umuntu uryama kuri matora dodoma katajyananirwa ntabwo naniwe none se umuntu uryama kuri matora dodoma abaguwe neza asa nuri muri paradizo ariko uyu muvugwe urabona uko yikaraga ubwire nyigwe mutware mu Rwanda ngwe matora dodoma hanyuma impamvu ya kabiri rero mpamvu nkubwiye komanda yatumye iki gihugu cyacu cyubaho ubuzima bwacu bw'abanyarwanda umunyarwanda ni nka zahabu ku isi ubyango byemere nabariya bo bumva bavuga nabi igihugu batu ariko nabo barabize nabantu uza bangabi yamamaza bavuge itware ngabe nkejo bundi narebye ngo vuge itware ngabe ngo agiye kwiyamamaza ngo kuba president koko ngo arasabaga kuri ubuso ubuko ko ngavuge itware ngabe ubuko ko wakemera ko vuge itware ngabe aba president wa Cassier ubu nkuri tekereza ngo umuntu nkuri ngo ni president w'igihugu ako iki gihugu wa mugani wa ntuza wa wundi nuko nawe yagiraga ibintu byimbwa wa wundi wapfuye yitwaga ndi wa wundi wagiraga urwango watwangaga wajya kuvuga ibintu byaho ninde twagira mungu nuko yagiraga burya nawe nubwo yagiraga ibintu by'urwango byimbwa ako nawe hari igihe yigeze kuvuga ijambo rizima yaravuze ngo ariko urwanda rwagorwa ngo ubu koko n'umutetsi nka Rutesa abagira ngo nawe arashaka kuba president w'u Rwanda ubuze koko mbwira nawe hari Rusesa abagina ari vyitwara ingabire tekereza igihugu kiratunganye igihugu abana bakimenya amaraso igihugu abantu barakitangiye igihugu kiratekanywe igihugu kiratekanye igihugu gifite good repetition izi kwisi hose kiravugwa umuntu nta n'urwara yatanze na rumwe ngo ibyo byose bibeho ngo ndashaka kuba perezida ubwo Superman ajya koko ubu nagira akaba perezida wanjye koko n'abandi nkanjye igisubizo kimwe ibyo ntibishoboka nibi igisubizo kimwe ibyo nibigira gute nibishoboka hanyuma impamvu tugomba gutegura undi nkuko kamanda yabivuze ejo bundi nta kindi namusaba impamvu ya kabiri namubwira ngo sasa komanda wadukuriye ibintu byinshi watumye twubahwa wadukuye kwangara no twari twara mbwa zaradusuzuga abanyamahanga badukubita uko basatse batwambura ibyacu ngo uri umukimbizi cyangwa se ngo gusubira iwanyu kandi nawe utahafite ariko ibyo byararangiye ari abari mu Rwanda n'ari hanze twese twahuje ubumwe tumenya ko twari twarayobye kubera kugira leta mbi zaciyeho zari mbi ariko ubu dufite ikintu cyitwa ubumwe amahoro umutekano kandi tunafite ikintu cyitwa iki umuyobozi mwiza utwifuriza iterambere buri munyarwanda ntawe arenganya hano umuntu w'umuturage ucukura ibijumba nako yihingira ibijumba aregamya cyangwa guverineri basanga icyaha kimuhamagahanwa ndabeshya niki navuga navuze nti umuntu w'umuhinzi w'ibijumba w'ibirayi umuntu umuturage usanzwe arega guverineri arega ministeri igihe yamukoshereje agahanwa amayiraying wapi ni iki gihugu kindi wabibonamo hari yoroze ngo umuntu kandi nta utoranywa banza wumve kandi nta usumbanywa nta utoranywa ngo uyu ni waha uyu ni wa Ruhengeri uyu ni wa Gisenyi uyu ni wa Mutara uyu ni wa Kibungo uyu ni wa Cyangugu oya wopfa kuba umunyarwanda igihe cyose uri mukuri ukuri kwa uzaguhabwa ijana ku ijana byigeze bibaho
ndakubaza hari urwanda byigeze bibaho abantu ntibabuzwaga kwiga abantu bajyaga mu gisirikare batoranyirwa abantu bajyaga mu gipolisi batoranyirwa biracyabaho ubuze umuntu nkuwo kugira ngo rero tugumane iyo system irategurwa yugera waramusene iyo system igirite irategurwa eh kandi gategurwa igatangira gutegurirwa mu bana bato yugera waramusene abana bato eh kugira ngo tuzakomeze muri uwo murongo uzakurikire nsa n'usoza soza uzakurikira ukuntu nje kukubwira ibihugu nje kukubwira ibihugu ibyo bihugu uzagenda wicara ubyigeho uzakurikira ukuntu Korea umva iyoborwa ukurikira ukuntu ubuhinde buyoborwa ukurikira ukuntu ubushinwa buyoborwa ukurikira ukuntu Israel iyoborwa system iyo yubatswe neza ishobora kugera Yesu agaruka ubwo ro komanda nawe ndabizi nge ndabivuga ndi mutu wabizi kundenza sante sante aka mushimire cyane Superman ajya gakumba Patrick nizere ko namwe mwaryohewe n'ikiganiro ikiganiro gisangize n'ukuri abandi bano nka babiri batatu twavugiyemo ibintu byiza twavugiyemo ibintu bikomeye cyane of course kasi episode that's my name Kabu.